Nabonye n'abavuga ngo nari kubakamo amashuri. Kandi wenda nanjye ntarize. None se niba umuntu yarabayeho ntarabaho. Agakorera amafaranga ntarayakorera. Ntagira ishuri yubaka. Yarize akavuga ngo ngewe ndyubake. Ubu dacu umugani mu Kinyarwanda ngo aho utinya uhatuma ikigoryi. Ntago ari ibintu abantu bakagombye gutindaho. Tubifate nk'ibintu bisanzwe kuko imodoka ihari kweri. Yego. Ni ibihuha, hanyuma ibihuha nkaza kubona birimo abantu. Itayi wacu ati aho utinya uhatuma ikigoryi. Ngira ngo mwabyiyumviye ni amagambo Bruce Melodie yatangaje ku kiganiro turi buze kubumvisha neza ubwo twaganiraga ku murongo wa telefone nyuma y'inkuru yari yatangajwe na igihe.com ku itariki 16 Gashyantare 2022. Inkuru yavugaga ko Barbus ya Melodie yamaze kugera I Kigali ariko inkuru ubwayo yabaye inkuru nubwo itakirwa mu buryo bumwe. So rero icyaje gukurikira nuko nyuma yuko igihe.com isharinze iyi nkuru kuri social media zabo by'umwihariko Facebook page, abantu benshi bagize icyo bavuga kuri iyi modoka ya Bruce Melodie. Dore ko ugiye kuri page ya igihe ubona ko ni imwe muri post zatanzweho ibitekerezo byinshi cyane byenda kugera muri 500. So rero mu batanze ibitekerezo harimo na Senateri Emmanuel Havugimana. Senateri Emmanuel Havugimana ni umusenateri wamamaye cyane muri social media kubera ko mu minsi ishize ubwo yajyaga kuri Twitter ye akandika ko abiyahura agira comment ashyiraho amagambo yakoresheje ntiyanyuze benshi bituma aza no kugaruka asaba imbabazi ku bantu baba batarakiye neza imvugo ye, ariko ibyo ntibimubuza kuba intumwa ya rubanda ndetse no gukomeza gutanga ibitekerezo bye kuri iyi modoka ya Bruce Melodie. Bivugwa ko yamaze kugera I Kigali uyu mugabo witwa Emmanuel Havugimana senateri yagiye kuri gihe ajya muri comment ahabugenewe maze arandika ati ariko mujye mubagira inama, ubu ayo mafaranga iyo ayubakamo ishuri ry'imyuga nka TVT abana baryigamo bari kuzamuririmba kugeza ashaje avuye ku isi ndetse ishuri bakariha izina rye. Ariko iyo modoka igendamo abantu bane nta kimari igihugu Rwanda Revenue Authority iyisoreshe 200%. Emmanuel Havugimana senateri ngaya amagambo yanditse yazamuye imba mutima za benshi ku bitekerezo bigera kuri 70 na by'abamusubije. Ntabwo aribyo tugiye kugarukaho, ahubwo wumvise ko Bruce Melodie nawe ari mu babonye ibitekerezo bya Emmanuel Havugimana ndetse akaba amaze no kubikomozaho. Muraza kumva mu buryo burambuye ibyo yatangaje nuko yasubije abarimo senateri Emmanuel Havugimana n'abandi batandukanye batakiriye neza ibyo kuba Bruce Melodie yarifuje cyangwa se yaba yarakoze muye akagura imodoka ifite agaciro ka miliyoni 200. Ngira ngo wenda tutarajya ku bindi bitekerezo by'abagize icyo babivugaho, reka nsome iki gitekerezo cya senateri Emmanuel Havugimana kirekire. Yavuze ati nicyo yongeyeho nyuma y'icyo yaramaze gutanga ati miliyoni 200 ni amafaranga menshi cyane. Umunyeshuri uga muri kaminuza y'u Rwanda ahabwa 30,000 ku kwezi, ariyo 360,000 ku mwaka cyangwa se mu mwaka, akaba miliyoni 80,000 mu myaka 3 ya bachelor's. Ayo mafaranga rero yakwishyura buruse z'abanyeshuri 185 kuva mu wa mbere kugeza mu wa gatatu babonye lisansi cyangwa se bachelor's degree.
Tekereza rero aguze V8 ya miliyoni ijana gusa asigaye akishyurira abanyeshuri 92 kuva mu wa mbere kugeza barangije bachelors. Ubuse koko agenze muri V8 yaba mwaye cyangwa se V8? Ngira ngo rero aya magambo murumva ko Bruce Melodie kimwe n'abandi baje gusubiza senateri bamwe na bamwe harabatara yakiye neza. So Bruce Melodie rero nawe aragira ati ese nk'umuntu nduta we ibikorwa yakoze nibihe, kuki yifuza ko ari nge wabikora. Hanyuma kubashidikanyije kukuba Bruce Melodie yagura imodoka ya miliyoni 200 no kuri contract ya miliyari, dore ko mubizi neza ko kwitariki 21 niba ntibeshye cyangwa se mu kwezi kukuboza mbivuge gutyo muri rusange, nibwo yagombaga gutangira ibijyanye na contract ya food bundles. Yari yavuze ko poste ya mbere tuzayibona muri icyo gihe ariko ntawe twabonye. So rero byateye benshi gushidikanya kuri iyi modoka, ariko ku makuru make twikuriye ahantu mu nshuti zegereye uyu muhanzi baduhaye aka video muri kugenda mubonamo, bikaba bivuga ko ari iyo modoka. Ubwo nabyo byaba bisigaye ari ukwibaza uti se ko havuzwe Barabus, tukaba turi kubona Mercedes Benz, ese yaba yarihinduye cyangwa se yarahinduye umuvuno. Ibyo byose nibyo kwibaza, ariko Bruce Melodie ibi byose yabisubije mu kiganiro twagiranye ku murongo wa telefone. Mugiye kumwumva Bruce Melodie asubiza abarimo Senateri Emmanuel Havugimana n'abandi bagiye batandukanye banditse batanga ibitekerezo byabo. Ngira ngo hari nk'umugabo witwa Kim Bruce wavuze ati ati some people are stupid naturally, how can ordinary man like Melodie buy a vehicle of 200 million? Reading how isomo rya set na liability umustari mu Rwanda waryumvise neza menya ari King James. Singira ngo aba bose nabagiye baza bagasubizwa mu buryo bukomeye cyane. Kuri commentaire ni nyinshi cyane twarebye ziri most relevant kugira ngo tubarizo tugarukaho, by'umwihariko ya Senateri Emmanuel Havugimana. Bisa nkaho ubwo Bruce Melodie yatubwiraga cyangwa se yasubizaga yarameze nkaho ari we ari gusubiza byeruye. Ngira ngo rero Bruce Melodie kimwe mu byo yanenze uyu musenateri nuko nuko yatanze ibitekerezo ku nkuru idafitiwe gihamya, akaba yavuze ko imodoka iyo afite imodoka ariko ngo ari wiyizi, akavuga ko rero ibindi y'ibihuha. Ubwo ni ugutegereza tukamenya ukuri ijana ku ijana, niba tuzabona Bruce Melodie muri Barabus, niba tuzamubona muri Mercedes. Ubwo ibyo byose bizatwereka ngo icyo yavugaga ni ikihe. Hanyuma ngira ngo mugiye kumva ijwi ya Bruce Melodie rirambuye, ubwo twaganira ku murongo wa telefone twahereye kuri Expo aherutsemo i Dubai, aho yajyanye n'umwe mu bakunzi be witwa Mwiseneza. Hanyuma ngira ngo yaje gukomereza igoma muri concert, nayo avuga ko yagenze neza. Hanyuma Bruce Melodie kandi arakomoza kuri album avuga ko yarangiye n'ikijyanye n'amakorabo menshi twagiye tumubonaho ari gukora, by'umwihariko iye na Harmonize nayo igomba gusohoka bya vuba cyane. Hanyuma Bruce Melodie kandi arakomoza nyine kuri iyi modoka ari nako asubirizaho abamututse bose n'abamwikomye n'abatarabyumvise neza ko Bruce Melodie yagura imodoka ya miliyoni 200. Ati akazi dukora siko gaciriritse cyane ku buryo ntagura imodoka. So rero niba munyemereye reka mbanze mwumvishe ijwi rya Bruce Melodie, mbanze mwumve icyo yatangaje. Duhereye ku by'ingendo ingendo z'akazi zo bizagenze neza cyane. Yego, konseri y'i Dubai ya goma yaruzuye cyane, abantu barishima nanjye ndatungurwa. Hanyuma ibya Dubai ne nari nagiye muri Expo kugira ngo mbashe kugaragaza icyo u Rwanda rukora muri Expo. Yego, rwari uruzinduko
ushimishije cyane byarantunguye cyane kubyo ari ibintu nabonye Dubai nanjye ubwanjye narabona ndi mu Rwanda wow kandi by'u Rwanda rero byari byaruruzinduko rushimishije Ya, ni byiza cyane Melodie wenda twatwi kugira ngo twumve namakuru yawe twari tumaze kubona imodoka inkuru ziri kugihenge we kubga mahirwe nabonye imodoka banyohereje sinzi niba ariyo ifite plaque irimo 8 gutyo urabyumva bwo nyine twagira ngo tuverifye mbese twumve nuko meze donc ari abantu bagiye bashyiraho comment bamwe ati Melodie ntiyagura imodoka miliyoni zingana gutya urumva abantu bagiye bagena confusion ejo bundi ubwo babonaga udatangiye amasezerano wagira na food bundles wari bavuze kuza postinga mu kwa 12 so byagiye bitera confusion rero ubwo twagira ngo tumenye aho bishingiye icyo navuga ku modoka numva ngewe nta ntagi kuba kirimo kuko ndi umuhanzi uko indirimbo hanyuma ibyo akaba ibyo bintunze nkaba nabasha kubwiriza abamafaranga yego niyo maze imyaka 10 nkora kugira icyo ngura cyangwa kugira icyo nigezaho numva bitagombye kugira bitangaza kuko ntago akazi dukora ariko gaciriritse cyane kurusha utundi yego kagira amafaranga kinjiza ikindi nta muntu yigeze kugira ko nakoze imodoka ntayigura nibaza ko birisa nk'ibiri privé cyane kubera ko ntago mbanyiguze ngo nyereke abantu numva atari ikintu cyo gutindaho cyane ya ubwo ndumva wenda na babandi hari abantu numvaga ejo bavuga bamwe na bamwe bati Melodie ipashe muremure abona agiye mbona bashyiraho comment ubwo bose numva ari ukubasubiriza nabonye n'abavuga ngo ni kubakamo amashuri kandi wenda nanjye ntarize none se niba umuntu yarabayeho ntarabaho agakorera amafaranga ntarayakorera ntagira ishuri ryubaka ndarinze akavuga ngo njyewe ndyubake ubu dace umugani mu kinyarwanda ngo aho utinya uhatuma ikigoryi ntago ari ibintu abantu bakagombye gutindaho tubifate nk'ibintu bisanzwe kuko imodoka yari kweri yego n'ibihuha hanyuma ibihuha nkaza kubona birimo abantu bakuru mu by'ukuri natoje kubaha abantu no kuba buri wese icyubahiro agomba ariko nanone abantu babanza bamenye neza ibintu mbere yo kubivugaho yego none se ubwo aya makuru niba ari ibihuha ukaba mvuze nabi ntundenganyije cyane rwose umuntu aba yihuse so nta modoka mfite yego abantu batekereza ko mfite iyo mfite n'igitekereza ko nyifite ahubwo icyo mfite ni album irangiye yego ako ni nako kazi kanjye nzatangaza izina ryayo mu minsi iri imbere abantu bakunda imiziki yanjye bitegure cyane ngiye kubaha akazi nsanzwe nkora neza kurusha ibindi yego Melodie turagushimiye kuba uduhaye akanya ukatuvugishaho gato turagutunguye ariko nyine wihangane umusana barugutse kuraje kandi ubwo ngubwo twitegure nyine nizo korabu twagiye tubona ukora hanze kabisa zirasohoka zose kandi murakoze na mujarasi sawa ngira ngo rero murabyiyumviye ntabwo ndi bugire byinshi ndenzaho byari ibyo ngibyo kugira ngo mwumve icyo Bruce Melodie avuga kuri Barabus yavugishije benshi murabizi ko bamwe baravuga bati ntayo yakwigondera abandi bati urahubutse abandi bati ntibikwiye abandi bati Bruce Melodie afite uburenganzira bwo kwigurira imodoka yumva ashatse kimwe n'undi muntu uwo ari we wese so rero Bruce Melodie rero ashyizeho akadomo hanyuma anashyira akadomo kubibaza kubijyanye n'umuziki we kugira ngo ni nk'aho aduhaye kalendari y'umwaka niba harimo gahunda ya album ubwo ni ugutegereza tukareba igihe izasohokera ndetse n'ibyayo makorabo reka rero njye mbashimire abakunzi ba JALAS Official TV nizere ko mumeze neza cyane mwakoze kubana nanjye kuri iyi nkuru
naho ubutaha muzindi nkuru tugutegurira. Jalas Official TV, kora subscribe, kora share, kora like, shyiraho comments. Mwakoze.